The Zoom TV 24. Oya. Cyane ni ibintu byose. Byose pe. Reka. Ntacyo kunda. Cyane ikintu by'ibijumba, ibintu by'imyumba ati. Ibyo ni byo sawa. Uriya ni umuti. Dekate. Umva. No kwisiga amarangi byaba buri. Ibibazo. Dida. Ubwiza ntacyo bumaze. Habe namba. Ejeje ubundi wakora accident ubwo bwiza ufite bukarangira. Ejeje ubundi wagira utya ubwo bwiza bugahinduka mu kanya gato cyane. Nigeze kureba muri telefone yawe mbona harimo amafoto menshi ya The BEN. The Zoom TV 24. Yes, kwizere ko meze neza mu bice bitandukanye abakurikiye The Zoom TV nkuko mubibona turi kumwe n'umukobwa mwiza cyane ngira ngo abeshi mwarimo na mukumbuye. Amakuru ongeraho ati warubakumbuye cyane. Aba unaye warudukumbuye se. Bikomeye pe. Yes, bikora yawe nizere kuri kwaka rero. Yeah, biraga. Hanyuma abantu benshi barakuze ariko hari n'ukubonye bwa mbere amazina. Amazina ni Mutesi bazubagira John Kamikazi. Abenshi rero banzi banzi kuri Kami kuko niyo twabanagamo cyane. Okay. Kami wambaye neza kubera icyo wahisemo kwambara gutyo. Merci beaucoup. It's a weekend just. Feel free, comfortable, nyine. Niko numvaga nshaka kwambara. Iyo wambaye gutyo nibwo bumva wisanzuye. Yego. Hanyuma tuguhaye ikaze nanone rero kuri The Zoom TV. Murakoze cyane. Hanyuma turimo gukorera mu muhanda ntabwo bikubangamiye abantu benshi baba batambuka bakureba. No, it's okay, nta kintu bimbangamiyeho. Hanyuma Kami hari hashize igihe duherukana uri single. Nanubu niko bikimeze. Ese kuki icyo kibazo ukunda kukimbaza cyane? Ariko nibyo. Ndabona rwose. Ukomeruka niko ukomeruka meze niko nkimeze. Ntabuze iki Kami. Nta pressure uriho. Nta pressure ndiho. Hanyuma twiganire COVID-19 ni icyorezo cyaje gituma ubuzima bwa bamwe buhagarara. Ni ibiki cyane byagutonze cyangwa se byatumye uvuga ati iki cyorezo koko gishobora kuba cyarangizeho n'ingaruka. Wowe muri COVID warubayeho gute? Murakoze muri COVID nago okay on my according to personal ntago byari ibintu bikomeye cyase iki kuko ntago nagize nabyita amahirwe make yo kuba ntakora cyangwa se iki narakomeje ndakora ubwo muri COVID we wari uryoshye wari ufite akazi ya niko bimeze na nicyo nshimira Imana ariko ku bandi banyarwanda muri rusange byari ibintu bibabaje cyane kuko kureka gukora ugasanga hari inkurugo wenda umuryango wose ntukora byari bibabaje abana kutiga ndetse n'abo muri kaminuza ugasanga nyine ibintu byarazambye muri make. Okay. Uri umuntu turaziranye ukunda imyidagaduro cyane. COVID yatumye itidagadura. Twe bimeze? Tubwire nta kintu ukumbuye mu myidagaduro se. Shareka nkubwire rero. Ikintu nkumbuye nyine ni ukumva ati aha naha hari show ya runaka nyine ibintu nk'ibyo my East African Party ibintu nk'ibyo ibitaramo amarunch ama album ibintu nk'ibyo ikindi ni nkumbuye ni ibintu by'ibyinuzi byo kuvuga ngo kujya gusenga nyine ukisanzura ukumvira mu rusengero nyine ibintu gasirimba ujya usirimba bikomeye cyane buriya ndanabyumva hanyuma uvuze iby'ibitaramo nibuka ko duherukana uri umufana ukomeye wa The BEN ubu bihagaze gute ntabwo uracyamufana niko akundi ntacyahindutse ubundi The BEN turabivugaho gato wenda kujya tunikomereze n'ibindi byatuzanye uyu munsi The BEN kuri wowe watangiye kumufana nka ryari ni iki gituma ufana The BEN kurenza Medi ntekereza ko ni bo bahanze usanga bahanganye cyane ku bigendanye n'amahitamo y'abafana ariko rero buriya sinzi impamvu mbajije hagati ya Medi na The BEN bose ni abantu ndabakunda ariko burya umuntu afana umuntu bitewe na n'icyo afite gitandukanye n'icy'undi sibyo for me njye nkunda ijwi rya The BEN I prefer him so nothing special nigeze kureba muri telefone yawe mbona harimo amafoto menshi ya The BEN The BEN bigaragara ko ushobora kuba umufana cyane niko bimeze kugeza aho ushobora kuba wanakwisiga amarangi sinzi niba nkubekera okay ntabwo mbeshyeye birashoboka na cyane ndamufana pe nkunda indirimbo ze
even the way hari ukuntu nyine abandi wumva birirwa biruka mu itangazamakuru iki kiki ariko we nyine it's just privately ntabwo ibye nyine biba ari public. The BEN mwigeze muhura maso ku maso cyangwa mukagira uburyo bwo kuvugana muganira nka super fan we ntekereza kuri mu bafana bakomeye be bimena yagakwiye no kuba bizi ubundi ugamije cyo mu byukuri ubundi ugamije oya ne ukukubaza gusa niba wafasha tugakomeza icyatuzanye okay na kibazo na karakabazo kamatsiko niba wenda mwarigeze muhura nk'umuntu umwe cyangwa se akabazi nibura ku mufana ntago turahura Dukomeze icyatuzanye. Kamera kugaragara nk'umuntu ushobora kuba wita cyane ku bintu by'imirire yawe. Hari ibintu urya n'ibyo utarya, hari ibyo ukunda, hari ibyo ujya kubera kugira wishyire kuri taye, hari tubwire muri show. Oya. Cyane ibyo bintu byose. Byose pe. Reka. Ase n'ubizi ubundi wowe. Wenda wamfasha n'abantu bakabyumva. Okay. Ibyo byose. Ntacyo ukunda? Cyane ibintu by'ibijumba, ibintu by'imyumbati. Ibyo nibyo sawa. Ibijumba n'imyumbati turabikunda cyane. Nkunda imyumbati cyane. Hanyama se? Ah. Nyine nazo ndazikunda ariko ntabwo ari cyane ariko imyumbati. Umuceri. My dear chips. Ibyo ni be. Kwinywera se? Kunywa na amata na ji ntabwo ibintu by'isharira ujya urebaho bisharira ni ibiki isharira ubwo ni inzoga ewe ya ntabwo njyamo inzoga ni ukuvuga ngo akunda iki yanga iki muri kamere ye mu bijyanye n'iki muri kamere ko kuvuga ati ntanga umuntu wenda ukomeza kumbaza ibintu nk'ibyo byawe uri kumbaza biri prive ntanga wenda umuntu unyenderanyaho nkakunda iki kama akunda ubuzima bwo kubana n'abantu nkunda kubana n'abantu mba numva nta muntu twabaho dufitanye ikibazo ikindi nkunda kumva ko uko numva mugenzi wanjye nanjye yanyumva nkanga umuntu mbeshyera nkanga umuntu mbeshyera cyane nk'uko nanjye ntajya nkinisha kubeshya umuntu ntago njya nkinisha kubeshya umuntu kindi nanga umuntu ushaka kwinjira in my deeply life ushaka kubyinjiramo cyane cause buri muntu aba afite background ye kandi aba afite icyayiranze ndetse even her life story so rero ntabwo nkunda umuntu unyinjirira nkumva nk'umuntu araje arambwiye ngo usiko umuntu umvishe ngo runaka avuga gutya na gutya ngo bimeze bite I don't like niba biri ngombwa ko nzabikubwira sit and wait nzabikubwira okay hanyuma ukoresha imbuga nkoranyambaga azikoresha bi Facebook, Instagram ninde muntu ukwesipira ya ku mbuga nkoranyambaga se nyaraje kwamamaza amamaza my free airtime na mamaze okay cyangwa ni ibiki bigushimisha cyane kujya ku mbuga nkoranyambaga ku buryo uvuga ati okay reka njye kuri Instagram ubugiye kureba yiki sometimes majye kugireba yo fashion cyane cyane nkunda kukurikira ariko nawe muri iyi minsi sinzi ibyo ahugiyemo azoza dukosora ku tuntu nyine dushya utuntu nyine ibintu bya fashion ndabikunda no kureba abandi bantu bagezweho bari kuvuga ntabwo ujya ukurikira amakuru agezweho cyane se ku mbuga nkoranyambaga hari ngo bakurikira Instagram benshi ngo babakurikira na CATT wowesha wowe none ntamukurikiye nshuti yanjye naba nabakumbuga nkoranyambaga reka uri umufana ukomeye wa CATT uriya ni umuti CATT umva no kwisiga amarangi byaba buriya ibibazo none CATT uramuzi si mu buzima busanzwe cyane uramumenya ntawe nzi pe wasanga ari nawe twicaranye ntabwo ari njye hanyuma ni iki ukunda cyane kuri kureba kubera icyo ukunda gucekinga urubuga rwa CATT cyane wenda kurenza izindi ni uko akenshi amakuru aba ariho aba ari ukuri nubwo abantu benshi nyine babanza kubanza mbere babanzaga ku mutwe bagira iki ariko aba ari ukuri gusa usanze ari njye CATT ubwo nyine yaba ari wowe ako ari wowe ntaba mbizi dida ntaba mbizi pe ariko ubona nibura abaha amakuru meza aduha amakuru meza atariho ivumbi ahubwo jenari nimba rero bijya kuba bikaba hari simbizi amakuru nyine yaba mbona yizewe musuze rero ubwo
reka ati ngo kamikazi aragusuhuza hanyuma ugikoresha Twitter ariko sundi bazamunyeretse reka ati se shana nyine nukumbwiye gukoresha to ni wowe muntu wa mbere mu buzima nifuje kumenya mu itangaza makuru byumve ndakwinyeza uzamunyereke ubwo ariko ari nk'umuntu meze ute yugereranyije yugereranyije wenda n'ubutaramo nuko ndabitekereza nkumva biranze ntekereza se numugabo numukobwa nyine byaranyobye ako de kate ni umusore nijwe ryo umva ko ari irigabo nese nago zizira application bakoresha z'abako zihindura amajwi wenda numukobwa wikoresha ahubwo ugura muzi leka umpromising ko uzamunyereka ni umva do nzarimira gutse ako wowe ufite amatsiko yo kureba muri bitwa de CATT menshi ngenda sabye kumwibonera gusa okay de CATT ubwo azakwiyereka umunsi umwe uzajyana gupostinga abana gu nyine uzabigiramo uruhare ahaye nadukundira ni cyamamara rega hanyuma ari nge ngukunda cyane ko uri umuntu uri hambo kandi ukaba uri umuntu ukurikira showbiz cyane hari couple ya Medina The BEN ziri hanze ngira ngo ndazo couple abantu benshi bakunda kugarukaho no de CATT akunda no kuzigarukaho cyane iyo mpamvu nari nko kubajije urazivuga iki zira couple ndavuga ngo ewe bandirimbye ariko nuko nsanze narabyibagiye oya gera banagerageze oya mbakomereza ndo umufana wabo mukuru nzanisiga namarange Mwongere bucece Mwongere bucece cyangwa Rwogere okay hanyuma uvuga iki ku mukunzi wa The BEN cyane ko okay biravugwa ko bakundana na Pamela kuko wenda abantu bakunda kubabonana cyane ntabwo birawe official cyangwa The BEN ngo abidecorate ariko biramutse ari byo nk'umuntu w'umufana wa The BEN nikeza kubona mwifuriza ibyiza urukundo rwe warwakira gute na Pamela kereka ngubwire rero buri umuntu agira amahitamo ye niba amahitamo yari we yamweretse kandi nawe ni umuntu mukuru ugafite impamvu yamuhisemo so bakomezanya urugendo kandi bizabe rwiza hakuru wa mumushimira nyine uwa kibirenze kuba yamwihitiramo nawe nese reka ngubwire Pamela ntago tuziranye sibyo ntago tuziranye ku buryo wenda namujya deep ako nkurikije uko mubona bona nakina twaye kamera ka twigane uyu munsi nashatse kugira ngo nk'umukobwa w'umusirimu nekeza kumvuze kuri umusirimu ntaba mbeshya ariko turaganira ku busirimu bw'inyuma tubona mu mukobwa inyuma hano tukuntu tugona uri umusirimu ariko tukabona n'ubu busirimu bw'umukobwa bwo kwigira ari impaka zikunze kuba cyane cyane ziturutse ku mbuga nkoranyambaga wenda ke bakunda kuvuga abasirayi queen bavuga ngo ni abantu bagenda gutya na gutya ubuzima bwabo kabushingiye kubagabo bataba providing re buryo bwo kubaho ntibabeho ariko uyu munsi ngenda ashaka kugira ngo tugane ikindi kintu gitandukanye kwigira kumukobwa kuburyo umukobwa avuga ati njewe ndi ku ikofi yanjye nanjye nshobora gusohokana umuhungu ibyo bintu ubundi habura iki kugira ngo umukobwa ku giti cye avuge ngo ngende yigize ntabwo ubuzima bwanjye muteze ku muhungu okay urakoze kumbaza gutyo kwaze tumaze duhere ko niba ari ikibazo ko kuba umuntu w'umukobwa yategera amaramuka ye ku muhungu cyangwa se makirira kumva ko buri kimwe cyose umuhungu aza providing cyo ni ikibazo gikomeye kuba wicaye ukumva yuko amakiriro yawe cyangwa se icyo witwa ko ubonye umunsi kundi ugomba kuba ufite ukidependinzeho kuko uwo ukidependinzeho ntacyakurusha icyo ufite n'icyo afite arayo maboko agikora urayafite arayo magura ajya kugishaka urayafite so rero nge mba numva nyine ari ikibazo anyway singa yaba bikora kuko bafite impamvu ariko njyewe as a person ikintu numva cyaba cyiza nuko wahaguruka ikikorera even if nayo yazavuye kuri abo niki akaza yongera ifite ntibibe ngo kuza ngo atangire zero yema mbona nta urabavuze ngo ari icyo uvuze uravuga ngo ntiwabagaya kuko wenda baba bafite impamvu ari impamvu ishobora gutuma umukobwa avuga ati okay buzima bwanjye bwose mbuhariye didas uzamenyera kimwe cyose kuva ku makara niba ateka kumbabura kugeza kuki hari impamvu ishobora gutuma uwo mukobwa aba gutyo cyane birashoboka ushobora ko guhura urugero ushobora kumutera inda wowe didas wamutera indi wabo bakamwirukana nta kazi afite ari jobless aho ngaho n'aba jobless
we know when the sinda byara simbizi ariko sometimes mbona babyaye n'ubuhamya bwabo ndabwumva muri icyo gihe twite indika mukoroga sibyo ya mukoroga then akavuga ati didasi urabizi niwe ntwitiye ntacyo mfite ntaho nkora ntacyo ibyo urabizi so nibigenda bityo uzamufasha numufasha ariko nawe sinkigikiye ko ni gihe azabyara bikarangira azaguma ameza atyo kigikiye ko azahaguruka nawe agakorera umwana we kuko ntago uzahora umudependinga aho kudependinga aho buri munsi hari amahirwe menshi ariyo twumvisha abasirikare queen tujya twumva ko hari igihe bajya bagira amahirwe akaba yabona umuntu umuha amafaranga akamuhaza miliyoni hari nabo baha amazu umuntu yanavuga ko ari amazu ahenze cyane cyangwa bakabagurira n'amamodoka y'ikirenga ariko wareba n'ubundi buzima bwe yararimo muri uyu mwaka ugasanga ni wa muntu uko akomeje kubaho muri bwa buzima ubona habura iki kugira ngo niba yarahawe izo miliyoni ijana azibyazemo umusaruro kandi rero nkubwire ntabwo ndagira amahirwe yo kuganira na Slay Queen wari we wese sibyo rero impamvu kuba ntaragira amahirwe ngo nganire nawe niyo mpamvu ntagira icyo ngusubiza aho ngaho ntabwo nabimenya ntabwo namenya icyo baba bagamije niyo bayabonye icyo bayakoresha ntabwo nabimenya pe ariko at least wenda nganiriye nabo nabimenye rero ibintu birimo ibintu by'aba Slay Queen kabisa reka tunabyihorere twegire mu bindi bintu byenda gusa nk'ibyo ubundi iyo urebye umukobwa kenshi bakunda kumureba inyuma gutya kuvuga ati umukobwa ni mwiza ariko kuri wewe ubundi umukobwa ibirenze ubwiza bote tubona inda karite z'umukobwa kuri wewe nk'umukobwa mugenzi wawe ubundi akwiye kuba yujuje iki kuko bavuze nko ku muhungu umukobwa yakeshi mugiye guhitamo umuhungu uravuga ati azaba afite akazi azaba afite imodoka azaba yariza azaza ariko ku mukobwa ho usanga wenda abantu bakunze kuvuga ngo abe ari mwiza gusa kumva birahagije dida ubwiza ntacyo bumaze habe namba ejo ejo bundi wakora accident ubwo bwiza ufite bukarangira ejo ejo bundi wagira utya ubwo bwiza bugahinduka mu kanya gato cyane rero ubwiza nge mbufata nk'ikintu kitariho kuko niyo upfuye ntabwo busigara buvuge ngo yari mwiza ikintu cya mbere ni ubwenge kuko iyo ufite ubwenge niyo upfuye baravuga ati nubwo yagiye yari umunyabwenge urumva iyo ufite ubwenge rero nuwo muri kumwe mubasha guhuza even if nawe yaba hari ukuntu wenda hariho ukuntu bavuga ngo umuntu afite ubwenge undi nyine bimeze bityo sibyo mugahuza ugasanga bibyaye ikintu kizima so rero njye ikintu cya mbere ku mukobwa kiza mbona n'ubwenge tujye kuri cya kindi cyo kwigira turakigumaho umukobwa kuba yakwigira akaba afite izo miliyoni 20 nk'uko azishaka ku muhungu yazigira ubundi bisaba iki ku buryo nuko umuhungu ashobora gusettinga kondisiyo akavuga ati ntange umukobwa ashaka ni umukobwa ufite miliyoni 50 icya mbere bisaba ni ubwenge cya kabiri wowe mukobwa kwicara ukavuga ngo ndashoboye ugahaguruka then ikintu cyose werekeje amaboko wiyumvishemo ko muri wowe ushoboye urahaguruka ukagikora kandi kigakunda hanyuma bazubagira siko bimeze mutesi Joan Kamikazi gufite amazina menshi hari icyo bitwaye se sense yose ari mwiranga muntu cyangwa ahubwo se arahitubyiniro bitewe se ntoyazi ni yayandi eh ayitubyinira ni yayandi okay hanyuma kami dukomeze kutuganire hari ibintu byakunze kuvugwa cyane cyane turi muri lockdown amakuru cyane yerekeye ku bakobwa hari abakobwa bagize gutya ngo barwanire umugabo bagera naho batera n'ibyuma bagera naho okay bakatana n'imyanya y'ibanga bagera naho bafungwa n'imyaka myinshi icyo kintu wenda kikunze no kuvugwa cyane cyane mu rubyiruko mu bakobwa kurwanira umugabo ibyo bintu ubyumva gutya biba byagenze ute kugira ngo umukobwa arwanire n'undi mugabo ese ni umuco ko ukwiye ku buryo abantu bageraho bagakatirwa n'inkiko ngo bagwaniye umugabo unatubwire nawe niba ushobora kuba warwanira umugabo simbizi kankubwire rero uri kumbaza ibintu ugatanga ingero nyine numva ntakishimira ariko it's okay uba ubivuze sibyo kiriya ntabwo ari ikintu umukobwa yagakoze yitwa ko ari umunyarwandakazi ntabwo ari ikintu yagakoze umukobwa niwe uteretwa ntatereta kandi umuhungu niwe wakakurwaniye ntabwo ari we wakamurwaniye
That is it. Ubona byagize ngaruka se hari bituma arabangu bigeza kubyuririraho tuganiye baravuga ati ntubabonye ko abakobwa basigaye barwana ku bwacu ntago bishobora gutuma abahungu bacu bakoga amazi akavuga ati okay oya reka nkubwire nge nta bintu byinshi mbavugaho sibyo rega satani nawe hari gihe yangaza umuntu hari gihe aronshinga umuntu pe ibintu by'ijambo ry'Imana ikindi nyemerere ya bibaho hari gihe aba ari umwanzi wamuteye hari ni gihe sa mbese ingaruka ni nyinshi kuko nk'ubu muryango wabo ntago wishimye ndetse natwe abakobwa muri rusange umukobwa wese ufite igitekerezo utekereza ntago byari bubure kumubabaza kuko abaravu baca umugani mu kinyarwanda ngo abumwe agatukisha bose urumva rero urambwiye ngo abahungu mwaraganire bavuga gutyo ya abahungu bamwe urumva gutyo bakubwiye ni nkuko bahagara kavuga ati urumva baravuze ati abakobwa basigaye nibavuga abakobwa ntago ndi bwikuremo kuko nange ndo umukobwa nibavuga abakobwa ntago umwana wawe umukuramo nawe ni umukobwa ngo rero urumva bumwe gatukisha bose birabe ntago byari bikwiye ariko byarabaye kandi cyabaye ntago gikurwaho ahubwo habaho gukosora abasigaye hanyuma dukosora uravuze ati abaho gukosora kandi nange nabyemera ubundi umukobwa muri kwakwihesha agaciro no kurwanira ishyaka kuko kujya kurwana n'undi mukobwa ese munashobora no kubisesengurana urukundo n'ubujiji kuko nabyo birashoboka kumva ngo abantu bateranye ibyuma ku bw'umuntu wenda abakobwa bajya bavuga ko mugira n'urukundo rwishe kuri wewe ubifata uti n'ubujiji n'urukundo ni kutamanaging ibintu ako didasi iyo umuntu agukunda ko kari uwawe aba ari uwawe yakora buri kimwe cyose yarwana watifu ibyo byo kuvuga ngo kujya kurwana ese kuki ubundi udatekereza uwo ndwanira arankunda kuki ibyo utabitekereza ubaye ubitekereza rero niho wagira uti ako nge ntago ibyo bintu mbisupporting urumvikana nk'umuntu udashobora rero kuba warwana ishyaka ku mukunzi wawe kugeza naho adversaire umumerera nabi ego nkifata nkajya kumurwanirira dida nago bishoboka ntago warwana ku bw'urukundo ngiyewe nkifata nkarwana n'umukobwa mugenzi wanjye ngo turapfa runaka se kuki ataza akabikemura akavuga ati hagati yanyu babiri nkundi uyu kandi impamvu nini ese kuki yumva yuko uwo runaka yagiye kubwira uriya akabwira nanjye ubwo yarankunze cyangwa yarakunze uriya ngo ntago warwana rero ku bw'umukunzi boyfriend and girlfriend je nkarwana cyangwa fiance bijye arabaye fiance yego ntibishoboka wumvisha umuhungu wawe yarwanye se akarwana n'undi musore ku bwawe umuhungu wanjye ubwo ni ukuvuga ngo ni fiance wawe nawe yaba mbabaje pe nabimubwira ambwira nturambabaje ntabwo wari ukwiye kujya kurwana kandi birumvikana wenda bitandukanye n'indi mico y'abakobwa sinzi ujye ugiramo ikintu bita gufuha kuko hari igihe abakobwa bafuha cyane kugeza naho bashobora kurwana kuko ntekereza ko kurwana ibirenze ubusinzi hari igihe abantu barwana ngo bafushye gufuha kandi ababisesengura bavuga ko ngo ari ikimenyetso cy'urukundo kankubwire se wajya ubimbwira ukambwira ngo iyo umuntu afuhira umuntu aba amukunda ntiwajya ubimbwira rero iyo umuntu afuhira umuntu koko aba amukunda hama rero uri gukora ibiki kuri kamera mukongera urumuri kubera ko ujya umbwira ngo umuntu ngo wakunda aramufuhira so rero nge uramufuhira ariko gufuhira umuntu ntabwo bituma urwana ahubwo izo ziburiya aho kugira ngo njye kurwana n'uwo mukobwa sha naza akaba ari we turwana akarwana na shiri wawe akankubita cyangwa ubundi bikaranye ariko n'ubundi ubundi uko mbibona kari agaciyemo ntabwo igisubizo ari ukurwana igisubizo ni ukwicara mukaganira okay hanyuma dukomeze tugende tuniganirira hari ibintu abantu batajya bahurizaho bakavuga ngo hari umukobwa usenga turibanda ku mukobwa kuko uri umukobwa kandi bakavuga ko umukobwa usenga burya ngo agira igitinyiro abasore ngo baranamutinya bakanamwubaha nawe ubona hari itandukaniro ryo hagati y'umukobwa usenga wenda okay usenga bizwi naho asengera njya muri cyaci bakabona afite na bibiliya ngo abahungu baranamwubaha cyane wowe ubyumva gute cyangwa ubibona gute nk'abakobwa bagenzi bawe wowe ubyumva gute ku mukobwa wubashywe kubera gusenga ku bakobwa rwose bameze gutyo ngo basenga bimeze nkawe buriya rero dida hari icyo witiranye gusenga ntabwo ariko kubahwa
kubahwa n'ibikorwa ukora ibikorwa umuntu akora nibyo bituma yubahwa ushobora kujya gusenga ufite niyo bibiliya ariko ese hanze yo gusenga ubumeze ute uba wubashwe cyangwa ese hanze y'urusengero do you respect yourself cyangwa uri wa muntu uri hariya uburi mu byawe rero kuvuga ngo umukobwa usenga ngarubashwe n'iki nuko no hanze uba wiyubashye no mu rusengero ukiyubaha ahantu hose ukiyubaha nuko uba ukiyubaha hose hanze no mu rusengero ariko se gusenga ikindi wenda hari ikintu bifasha umukobwa mu kuba yakubahwa eh kuko ari abantu bajya bavuga ngo uyu muntu asenga bimurinda ibishuko bikamurinda kuba yajya ahantu nubundi hashobora gutuma izina rye ryangirika wowe bisesengura gute umukobwa nibyo gusenga bikomora ku nshuti mbi kuko iyo usenga imana ibasha kukwereka ejo tubana nazo iyo koko uri umuntu usenga by'ukuri ikwereka abo bana nabo hama ukavuga uti nditandukanya ndiyo matana nabo kuko nitandukanyije n'abisi ndiyo matana n'abishuro ni I mean nabo mu rusengero abo mu rusengero niba babandi muzajya musengana mwese mugasanga mufite self respect abo bo hanze niba babandi muzajya mujyana kubyina iki bintu nk'ibyo so rero iyo usenga bigira icyo bikongereraho mu cyubahiro cyawe hari imyumvire ibano hanze umukobwa urya mu kabari afite ari kumwe n'inshuti ze cyangwa se yijyanye cyangwa se yanazijyanye kuwo mukobwa aba ari amahirwe menshi ko adashobotse niyo niko ubitekereza kuba yajya mu kabari mu kabyiniro okay ku bantu bafite imyizerere ya kirokore bavuga ko ari n'umupagani ubu bitekereza iki ubupagani sinzi icyo ushatse kuvuga arabeze pagani ko kugira kuko hari igihe abantu bavuga ngo umuntu ni umupagani ariko ugasanga niwe wera imbuto z'abakiranutse kuruta uwitwa ko akijijwe gute rero ugasanga wabita umupagani niwe ufasha ibintu bya sosiale arabyumva niwe utasha ku muntu ufite ikibazo niwe wita ku bababaye niwe wumva akababaro ka mugenzi we kuruta aho ndo mu rusengero ubona umugenzi afite ikibazo aho kugira ngo agikemure ahubwo agahitaza agahita yegera didas dida warubizi runaka bimeze bityo bityo akamuhururiza akamuhururiza uko kumuhururiza niyo yamufasha umurimo akoze ububaye igikenyeri mbere y'uwiteka urumva ariko wa wundi uhanze bita ko ari umupagani niwe umufashije kandi mu kumufasha aracecetse urumva w'umurimo we arawukoze wenda ubupagani bavuga nuko atinjira mu rusengero senga senga akurikiza amahame y'urusengero cyane uko anywa inzoga nuko ajya anywa inzoga ngo akifatanya ngo n'abatizera niko bibiliya bivuga ariko ko mbona ahubwo kenshi abantu bikamubwira dida ndasenga pe ariko sometimes njye mbona harimo abantu bo hanze bakishijwe kuruta bo mu rusengero pe bitewe n'imbuto bera bitewe ni na respect wabifitemo ukumva nk'umuntu aravuga ati yewe nubwo nk'inzoga nkagira nte ariko ndajera ibyanjye mfite projet iyi ni ariko ugasanga mu rusengero ni wa wundi buri gitondo byuka ajya gusenga ajya gusenga ajya gusenga ajya gusenga urumva none muri ko kubyuka ajya gusenga ajya gusenga ntiwamubaza projet ngo ayibone ntiwamubaza iki ngo akibone ahubwo ni bya bindi byo kuvuga ngo arahora ajya gusenga hari n'ujya atari umupagani ariko sometimes like 70% baba ari abapagani mirongo irindwi ku ijana ko ari kenshi se ni kenshi ngo rero umuntu ashobora gufata umwanzuro akavuga ati kubera ko iyo ugenzuye aba ariyo usanga ari abantu inzoga zarenze uretse no kuganga inzoga zarenze sometimes hari igihe ntago ari bose haba harimo ibintu by'uburaya right ndabyumva nibyo erega dida na iyo umuntu ari mukuru kandi afite ubwenge ureba umuntu ukamumenya kandi ukamenya no kumwizera no kumufata ariko 70% kami ni benshi ni benshi ariko reka nkubwire noneho ikibabaje nuko sometimes nsigaye mbona ari n'abana bato baba barimo kandi njye mbona kenshi biterwa
na sinzi niba ndi bubyite crumbi nimba ndi bubyite no kuvuga ngo ni kigare ya ikigare kibi mbona ari cyo kibitera kuko sometimes hari igihe umwana wenda urugero uri boss runaka wa hariya ufite umwana aje kwiga ahuye wenda nundi wo mu yindi wo mu kandi gace gakenye like urumva bahuriye ku ishuri none muri uko gurira ku ishuri wa mwana ukennye ahuye n'ukize ukize kwako nyine yamenyereye enjoyment urumva ibintu byo kwisanzura nawe nawe rera kibagirwa hava yarangiza agafatiraho akajyayo akamenyera atyo ariho hahandi usanga arushije wa undi wajyagayo kubera ibitekerezo undi yamuhaye yarangiza akaba ikirara ruharwa akaba ikirara kumurenza icyo kirara ruharwa rero ntago uzagisanga mu rusengero uzagisanga mu kabari ntago uzagisanga mu rusengero uzagisanga muri boate kandi ni hahandi ni wabo nyine bageraho bakamwakira bakavuga bati ntakundi sometimes ari njye bacike wabo bakajya kwibera hanze nyine mu mageto ibiki kandi urabyumva nyine umukobwa agiye muri ghetto ungeje hano nashakaga kujya wajya muri ghetto ukibana byaterwa na situation hari okay bitari mu rwego rw'akazi wenda kuvuga ngo wagiye nk'ukorera Musanze bibaye ngombwa ushobora gufata umwanzuro ukavuga wanyu ukavuga ati ngenge kuba muri ghetto kankubwire mu rugo abaye ari kure yaho niga cyangwa nkora nayijyamo ariko mbaye tutari kuvuga ngo ndajya kure ngo ntago niga ntago nkora no need oya nk'ibyo twavugaga wenda ukumva iwanyu barakubangamiye babangamira freedom ariko iwabo bakubangamira bate iwanyu bakubangamira bate hari abana bajya babigiraga bati mama arambangamiye nta saa munani z'ijoro saa cyenda z'ijoro ugasanga mama arambangamiye dida reka nkubaze utaha saa munani z'ijoro urwo rw'abari urwawe none se tekereza ariko nawe mama wawe ukubyara cyangwa se papa wawe ukubyara ari mu nzu uraje mu gihe hejuru tututu urakomanza how comes wowe uyibitekereje wumva ari byo erega hari n'igihe abana natwe tubera umutwara ababyeyi uwo mwana wa saa munani z'ijoro koko niba ari n'umukobwa ku mugani wawe urumva atari byo bwa burara wavugaga akubundi kami kuri we umukobwa wagiye wagize ibihe byiza umubyeyi akamuhura uruhushya kuba akirusaba cyangwa se uri responsable nawe akavuga ati uyu munsi ndasohoka ubundi akwiye gutabitana inzira ryari ku buryo bitabangamira ababyeyi nubwo ababyeyi bose atari bamwe ari aho mu cyaro saa kumi n'ebyiri ugomba kuba watashye inkoko ntigutange mu nzu hari naho mu mujyi wenda saa yine bavuga ko ari kera cyangwa saa mbiri ariko generali ubundi umukobwa yakaba yataha ryari generali wakaba yitaho ukurikije icyo umubyeyi wawe akunze nimba ngiye mama akunze ko ntaha saa mbiri ngomba kuzubahiriza kuko reka nkubwire dida n'umubyeyi iyo umubwiye ikintu iyo akubwiye ikintu akabona uracyubahirije ntago ejo n'umusaba isaha imwe gutinda azayikwima kandi nta nubwo n'umubwira uti mama ko njya ntaha kare waretse uyu munsi ko mfite ese nizo nshuti zawe azizi ko mfite gahunda n'inshuti zanjye tuzasohoka bizagenda bityo wambabari ukamuruhuye nkazataha izi saha ntubigire akamenyero ntabwo yabyanga ariko ikibi ni kubigira akamenyero buri munsi hanyuma hari ikintu bita icyizere ababyeyi bagirira abakobwa ntabwo aricyo bagirira abahungu bitekereza iki kuko iyo bigeze ku bakobwa usanga icyizere ari giki biterwa n'uko umwana yitwara mu rugo iyo uri umwana witwara neza umubyeyi akugirira icyizere ariko iyo witwara nabi umubyeyi ntashobora kukugirira icyizere kuko umukobwa ashobora no kuvuga ati ngiye kimironko ariko umubyeyi ukabona atinze kubyumva kuko n'ubundi abazi ko hari igihe wamubeshye kandi akakubona cyangwa se mugahura niyo mpamvu atakugirira icyizere ariko ugiye umubwiza ukuri ukambwira ati mama ngiye kimironko ngiye ku nshuti yanjye didasi naho ngiye ndataha isaha iyi n'iyi right ukafata inzira ukajyayo izo saha zagera ugahindukira ugataha mama wawe nta kibazo yagira kandi n'izo nshuti uhora umubwira biba bikwiye kuzimuzanira reka rimwe na rimwe zikagusura akazibona umubyeyi burya namukuru hari n'igihe areba akakubwira ati mwana wanjye muri ziriya nshuti zawe iriya nayibonye gutya na gutya urumva ati iriya nshuti yawe nayibonye gutya na gutya wiga kubana nayo iyo akubwiye atyo umubyeyi aba agukebuye
kandi na sometimes ani gihe abana benshi babikorera analyse bagasanga niko bimeze. Okay. Pressure iri kubakobwa muri ino minsi ntigeze kubikubaza ndakubaza ngo nta pressure ufite yo gushaka. Ntayo pe. Ejo ndi nawoze mbona abagenzi bacu bi Burundi ara ka video nigeze kubona bavuga ati bari kuri pressure yo gushaka ngo yigeze imyaka 21 23-25 ngo I Burundi rwose uba wakerewe cyane ukajya ku gitutu. Kuri weho birakwiye ko umukobwa ashyirwa kuri pressure yo kuvuga ngo kubera icyo utarongorwa. Ndabigarukaho nkuko nabikubwiye sibyo. Sindabyara sindashaka muri make sinubatse ariko nshobora kuba mbona sibyo. Kurikije uko mbona, first of all, urugo ni ndufata nkaho ari the rest of your life. So muri make amahitamo ubundi Imana cyangwa se umuntu agira amahitamo imbere ye. Ayo mahitamo ni wowe wikuriramo yego oya. Mabi meza, urumva? Yes. Rero njyewe ikintu cya mbere nabanza kugenderaho ni ukuvuga ngo ntushake kuko mugenzi wawe yashatse, ntushake kuko inshuti yawe yashatse, ntushake kuko uri kuri pressure. Banza wicare ubitekerezeho, urebe uwo mugiye gushakana, umwitegereze uvuge ese azangeza kuri my destination. Ese intekerezo zanjye, project zanjye mfite, gahunda zanjye z'ubuzima bwanjye azazimfashamo cyangwa ni wawundi uzambwira ngo hoya ibyo bireke. Ese uwo tugiye gushakana njye nzabimufashamo, nzamufasha muri projet ze. Ese mu rugendo rwe rwo kugira ngo twubake umuryango mbifitemo uruhare cyangwa nanjye nzamutesha umutwe? Nabyo ubanze ubitekerezeho. Ntago navuga ngo gushaka ngo bigira imyaka ini, gushaka ngo bigira pressure, no. Wowe nta myaka wumva uzageraho utarabona umugabo ukavuga ati byatangiye kuba ikibazo, kuko nk'umukobwa yageze muri buriya muri 32 n'5 yikubiseho abenshi baba bumva ko byanarangiye utarabona umugabo. 33 wayigeze utarabona umugabo. Kankubwire dida, abantu basettinga goals zabo rero igihe yumva ko intego yihaye zitaragerwaho bashobora gukomeza n'iyo myaka. Reka tuvuge kuri wewe, uzagera 33 utarashaka umugabo. Okay. 33 oya. Na mwana uko amasasi ubyo bigenda ntabwo bibaho, naba nsebeje umubyeyi. Ariko wumva ni nk'imiye myaka. Okay, biragoye wenda kuvuga ngo abakobwa mukunda no gutinya kuvuga imyaka yanyu. Naye ngiye kukubaza ngo ufite imyaka ingahe wenda nirenze kubivuga, ariko ni nk'iyi myaka wishyizemo ku buryo uvuga ati iyi myaka ntizarenga. Irahari. Umubitse uyibitse ku mutima. Umukunzi arahari se byo? Ntabwo twigeze tubitera. Nakubwiye ngo nta pressure ndiho. Nta pressure ndiho. Ariko umukunzi uramufite. Kandi duherukana wenda. Ntabwo tubyinjiramo cyane, ariko duherukana rwose ubona biri mu nzira. Duherukana. Nande se? Biri mu nzira nande? Cyamavugetse cyangwa nkwereka ifoto ye? Munyereka ifoto ye. Yarahari ariko. Munyereke nyine. Cyangwa umbwirize. Cyangwa nawe wemera, okay, wigeze uvuga ngo umwana wa masasu wemera mu by'Imana kwa kundi ko umusore mukobwa ajya gusengera umugabo Imana ikamumuha ikamumwereka. Kwa kundi abarokore bavuga ngo naragusengiye narasenze ndarota mbona umukobwa runaka, mbese ugategereza umugabo Imana izaguha cyangwa umugore. Nawe nibyo wemera? Ibyo bibaho nyine ku bandi, buri wese agira ibye n'Imana. Nanjye rero ni byanjye n'Imana birahari n'umukunzi wanjye. N'umukunzi wanjye. Naye nuko Kamikazi muze atubereye ibamba, nuko ni ntago ntabwo byoroshye kugira ngo tumuganirize yirekuye. Yirekuye utubwire. Ndirekuye. Nese uragira ngo nkubwire ngo arahari cyangwa ntawe uhari? Oya, nibura ariko ndagira ngo mbwire ati muri proje muri mu ishusho naha Imana narayibwiye ati ndashaka umusore muremure meze gutya usenga utanga inzoga ugira utera abakobwa ibyo ni mugumura bikunda cyane, ufite imodoka, ufite byafite n'ubusa byayoyoka. Icya mbere ni umuntu kandi unyubashye, right? Nanjye mukunze kandi mwubashye. Ikindi azanshyigikira mu rugendo rwanjye nawe nkamushyigikira mu rwe. Okay, urumva nk'umuntu uzashaka ntabwo twarega ari ibintu tutareka kuvuga. Urashaka kuvuga kuki?
abakobwa cyane cyane bakunda ikintu bita abana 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 bakunda abana umva nushaka uzabyara nk'abana bangahe imana imana ni guhumugisha nubwo abantu bavuga ngo urubyaro rutangwa n'imana nyine urubyaro rutangwa n'imana ugize icyo yisabira none ngereka nkubwire sibyo sibugambere mbikubwiye ubusheza no muri zoom narabikubwiye kankubwire dida ngenye imana iramutse ingiriye neza sibyo nurwo rubyaro nge mu kwizera kwanje nizera ko nzabyara sibyo ingiriye neza rero ikampa icyo kubatunga numva nyine na okay muri make wabyara ukageza aha ngaha ako mba numva mu buzima bwa nyine nzabaho nkikijwe n'abana ubwo yababona byaye ababo kwa doctor yabiki I don't know gusa mba numva nyine nkunda abana pe cyane hari abajya bavuga nzabyara abana babiri kubyara biragora nzabyara umwe wowe se ariko reka nkubwire uranchekeje usko hari no bataka kuvuga ngo mana wambabare basuka mpumwe niyo wa mpumpa basarab nomo none wagize imana kubyara ngo babiri ngo bangahe nzababyara gasta imana izampa icyo kubatungira okay se inzu wenda kambi noneho nta konfuru ujya wigiramo bane babaye bane atangiye guhinduka abantu bumva babaye nta konfuru ujya wigiramo y'ibitsina hari abantu bavuga ati nkabyaye umwana w'umuhungu nabyaye umwana w'umukobwa ndifuza umwana umeze gutya bagatangira ku muhungu abakobwa cyane cyane wowe nta gitsina ujya wifuza kuvuga kuryo uvuga ngo ndashaka kubyara umwana w'umuhungu ndashaka kubyara umwana w'umukobwa bose ni abantu oya ndabyumva ubundi bose ni abana ariko hari icyifuzo hari uvuga ati ngiye buriya oya ntabwo nifuza kuvuga ngo nabyara umukobwa cyangwa umuhungu ahubwo nyine ngiye mu cyifuzo cyane mba numva umwana wanjye w'imfura yaba umuhungu umuto yakaba umukobwa urumva uzi igituma abantu babyara abana benshi ni nk'ibyo rero bitabyaye umuhungu urakomeza ugashakisha ugasanga ubyaye 50 80 akaba ari umugisha Imana iri kuguha no kuvuga ngo wewe abana benshi kuri wewe ubabona nk'umugisha yego ukomeye ahubwo ubuse naba hari uwabuze n'umwe kandi aho uramusaba Imana yaramubuze okay kandi tugana ku musozo ndabona n'ikirere gitangiye guhinduka n'iki cyane cyane wabwira umukobwa munyarwandakazi kugira ngo ahagarare yubashywe ubundi munyarwandakazi akwiriye kurangwa n'izenda gaciro kugira ngo abantu hanatamutse bose bavuga ati kudeshapu ni umunyarwandakazi ahagaze neza iyo bahe wobahurwa tubyaye se mu biki kuri ku challenging aya nibyo ni iki nakwibwirizaga nyene ka device kuri bashiki bacu wiyubahe umara kwiyubaha wubahe n'u Rwanda ari rwo gihugu cyatubyaye numara kucyubaha ugira ubwenge ushishoze nugira ubwenge ugashishoza uzubahwa kandi wubahe hanyuma ntabwo ugira ambisiyo zo kujya hanze muri Amerika abantu benshi barabiganira kumva ko umuntu uri i Burayi ariwe muntu nabayeho neza da kucyo tumva ko mu gihugu cyawe ubayeho neza wenda nanjye wenda nabyifuza nkavuga nti ngiyeyo ngiye guhaha nzane mu gihugu cyanjye ari kugaruke ngaruke okay kamereka tugushimire cyane ku mwanya waduhaye kandi twizere ko nundi munsi tuzagutumira uzatwita bakerekana ari ikibazo ushaka kumbaza murakoze cyane wowe ikibazo ushaka kubaza eh oya ni kifuzo gusa kifuzo kunyereka decade nzabukwereka yesu bashimire twari kumwe na Kamikazi Joana yatuganiriye neza cyane kandi twizere ko CATT zashyiremo imiyaga nyine kwa kundi mwiyereke wimurike umugani wa Rocky na Rocky ryanguramuza ariko na Rocky nawe Rocky nawe ngo arimurika ubwo rero nawe bazamanukane kanda subscribe turaka kanda subscribe na kukamenyetso k'umutuku ibindi ibyo no kugira see the all notifications eh urabyo urabumva keep in touch with the Zoom TV 24 everyone oya se bye bye kanda subscribe kanda ku kamenyetso k'umutuku kandi to subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi turabakunda